Ariko wacara nkabanza nkisuhuriza umwana ra na nyina nanamukumbuye niyo yayo pa aba hano arimo ra abaha. Yego, uriho kibasimba, uriho? Umeze gute di? Oya, uretse kunsuhuza. Byagenze bite se kandi? Tugendeye ni amahoro. Ni amahoro masa. Meze mute? Turaha. Ntabwo muri aho. None se kotama karibu nk'ibisanzwe se, byagenze bite? Oya, niba ahubwo ntabwo ngewe ibintu byawe ntabwo nyibikunda. Ntabwo nkibyishimira rwose. Ntibishoboka. Ninde waduteranyije se? Oya, ntabwo nkibyishimira. Twateranyijwe nande mwana? Oya rwose, ahubwo niba hari n'umwana wawe ushaka, ubwo ndabizi, niba umwana wawe ariwe ushaka ndamuzana gusuhuze. Mubwire nazanye isurize niba nyina, none se nyina niba yanze. Endaye. Enda sha mwana wanjye. Ndasuhuza papa wawe. Muhungu wanjye, wihe umeze ute sha? Oh, umeze ute di? Kamaze no kwigira hejuru. Yo. Nuko ntacyo mfasha ngo kigere hejuru ubwo gakure. Oya, ntako ntagira da. Ewe data we. Ntako nawe, ariko ntako uba utagize. Niko se uba ugiye mu nzu sha, ugiye mu nzu ube ngana na nyoko. None se nk'ubwo ubu ni iki cyateye iki gituma utaba Oya. ushaka kumaka karimo mu nzu? Nsigaye numva ibintu bitari byiza kuri wowe. Ntabwo mbishaka rwose, ahubwo niba umushaka unamujyane. Wankatiye rero. Pe. Niko niba mwumvise rero bavuze ngo njyane umwana wanjye. Nushaka umujyane rwose, ndamugupfa ipfa kuba uzajya umwohereza akaza akansuhuza akanyansura. Reka nkubwire, waba unyorohereje rwose, mumpe mujyane. Ariko ntakareba ngo wayi wanjye bure. Mpereza umwana wanjye. Hagarika. Sanga siko rwose, maze ujye uza kunsura. Kandi niyanga ujye mwibana telefone umpamagara umbwire. Mureke mujyane, azaba iki? Ngaho sanga siko rwose. Ukandagira agahungu ntaho nyora sha. Twigendere sha. Ihute rwose. Ukandagira agahungu se araho nyora? Ntaho nyora ajyana rwose. Ujye umenyera umwana ariko. Ntugire ubwoba. Mbega urugabo! Ntugire ikibazo, ntacyo uzabura, ntugire ubwoba, sibyo? Ntugire ikibazo, ubu tugiye kugerayo. Ntugire ubwoba rwose, nta kibazo, uzakwitaho sha, kandi uzakura neza, kandi uziga n'amashuri menshi. Ni ahangaha mu rugo uzahamenyera, uzajya uva ku ishuri utahe hano, sibyo? Mukamure, wiriwe ute? Wiriwe ute? Amahoro, uwo mwana. Uyu mwana ni uwanjye, urabona adasa, ndamuzanye. Koko ndi kubona n'amatwi n'amabiri. Aho gira nzanira ka gacuma kanjye mu nzu, nze mbe nkubwira n'iby'uyu mwana neza, bikubwire neza. Reka nkazane. Muri kano ntore ino ntebe. Akira sha, aho wicaye ahangaha. Ah. Aho wicayeho nta kibazo, aho wicaye kwa gatebe. Yewe yo yo, yewe yewe yewe. Ah. Neza. Nakira. Yewe. Nuko. Soma sha, somaho nawe gotome, rekeraho udasinda, aho udasinda. Yewe, nuko rero nuko uyu mwana nyine ntacyo nguhisha, amaso ntacyo ataguha, n'uwanjye. Guki cyorere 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 cyo cyo. Ubuza gukiye. Cururuka cururuka, ariko Oya, nawe ntabyo. tuza. Tuza nawe, wigira wigira amahane. Oya. Tuza, wigira amahane. Ntabwo wigira ibyo amahane. byumvikana. Oya, wigira amahane, dore uri kumukanga, wigira amahane. Wigira amahane. Umwana. Kose. Wigira amahane kandi Nagorwa. urabona Nagorwa, mukamuretse. azakugirira akamaro. Azatugirira akamaro. Umwana se ni itungo, ni ihene byagaje kunkonsoma we? Wikwikanga. Mva sha, hamwe ukankwereke. Oya, Uri wikwikanga. bukanganyizemo, uzafata gutya, nyura, haguruka umukurikire, haguruka umukurikire, haguruka umukurikire, fata n'ibicuma byawe, nushaka ntugarukire. Watangiye itonde. Mabuja we! Yego. Yego, igiti gikomeye we! Yego ba, muri se ubu ntizaguriye, rekera aho bubu. Uretse ndimo naka ewe. Oh, wa muntu wese, reka nkuyagire, rekera aho. Ase mabuja, Izi zizashira. ko nabonaga ejo bundi utongana na bosi, mwapfaga iki? Wahora iki wa muntu? Nushaka ujye unyibwirira. Amasaha akavoka bareka tukakarya. Umva. Banza baze. Siko gahiye wa. Ewe, imiti kinini. Nuko. Ukuntu kiryoshye. Ambe niyicariye hano. Nta bijumba. Ibijumba bivuye se wa mubyeyi we, noneho ko inzara yanumaga itarabona. Ese mabuja, ko nabona gutongana na bosi. Bosi Mwapfaga rero. iki? Uwo mubosi wahakagira wa mubosi uvuga agiye gutya, ntuza we atunga ibyana anzanire ngo dore ngo uru ni urubyaro rwanjye, ngo nabyaranye na runaka, ngo mu baturanyi. Umvaga nda nikica akagira mubi, njya mbona yikoreye abana da aho yazanye udushyimbo. Nuko rero nawe uramagana. Cyane rwose, yajyanye na se, sinzi aho se yamujyanye. Mabuja, Icyo warakosheje. gihe ntaranagaruka. Warakosheje. N'ubundi niho yabaga, ntinamubonaga, sinzi ibyo yabagamo, ubukene buranuma. Uriya mwana. Inzara iravugiriza. Uwo mwana ubwo uzi? Eh. Uwo mwana uzi uko kujya kwasiriza agati nk'aka, akajya kuvoma, Ngirorere. akakuzanira amazi. Ubundi yavomeraga ikigage. Agakubura. Inka zingahe? Ni ikibuga cy'indege se yakubura? Wakosheje mabuja, wihangane, wenda uze muzamugarure. Nese ubu ninaha njye gusura iwacu uzabigenze? Nzajya nkora ibyo nshoboye. Ntabwo ari byo. Wenda niba koko yanankundaga azagaruka. Uwo mwana se? Isi. N'uwo mwana muzamuzanye. Bitekereza, ni akazi kawe ibyo, si bindi, ariko ubitekereze, ngende kukugira inama, uwo mwana azagufasha. Hayiga mana, naroha naroha mukamurenzi, nk'ibyo naje ndindiriye. Ariko se wa mugani, ibirimo byo muri uru rugo byenda kuzaca umugongo, uruyara narwo ruranuma. Ngira amahirwe nkabona agarutse wa mwana, nzamureka muzane, wenda nanjye nzanamurira, njya namfasha uturimo. Sinabonye ari umusore, wabona ejo bundi abaye n'umusirikare cyangwa akaba n'umuyobozi, ntawamenya iby'Imana yikore. Ngize amahirwe nabona agarutse. Cyane nawe uzagenda bitira. Bita bite? Ni byiza. Turatahutse. Ndabungutse, bite? Karibu mu Rwanda. Yego. Yewe. Nyuma y'igihe kirekire se wabagaye? Se wasoma kwa kakagwa nari nkuzanye kukazi. Nayirorere. Ayo mari ikenge mbonye ibyo. Reka nongere nkwinginge rimwe. Si ngombwa ngo winginge. Reka uriya mwana se. Naje gusanga nanjye umwana ari umugisha. Ntiwumva ahubwo? Winginge. Ntiwumva ahubwo nk'icyo kintu rwose uvuze nicyo rwose. Undi se kera hose wari warabihishiye iki? Igihe cyari iki ngiki, burya inkono ihira igihe. Inkono ihira igihe buriya. Noneho rero reka nkwereke ukuntu gahunda imeze. Uriya mwana reka se tubane mu rugo. Reka ze, nta kubundi, mbese n'ubundi umwana ko ari umugisha. Ariko noneho uriya muhungu nubwo yadufashaga akwiye kugenda hakaza umukobwa. Ariko abahungu nibo bagira imbaraga. Oya, ariko urumva ntabwo umuhungu yakwita ko yakoza umwana ngo ajye ku ishuri ngo agire gute. Nzajya mwoza, nta kibazo, nzaba mama w'umwana. Nese kureba abana basigaye bajya kwiga hakeyemo, mu gihe wenda utabonye akanya. Nzajya nzinduka, nzanamutoza amenye kwiyoza ibyo byose, kandi utangiye kuzana n'ibiki. Yarwara amaga. Reka tushake ukuntu tuzana umukobwa mwe muzamufatanya neza, kandi no mu gihe wenda uhuze agashobora kugufasha koza umwana, nibyo. Abo se n'undi ko numva ngiye kudamarara. Reka, uriya Ushaka umuzane. Uriya mwana ni umugisha. Iruki. Imigogoro yo muri uru rugo n'ubundi ntiyari inyoroheye. Reka tushake ukuntu tujya kubogeka imbavu ubwo. Dore bwari bunije. Reka tushake ukuntu ari inshyushyu tubogeke udushyimbo imbavu. ngo turye tu kandi ko tuduhaze turyame. Mwirigweho. Umwana mwabuze wanjye ntakinazwa. Ese aka gakapu kawe reka ngushyiremo umutaka, imvura itaza kukunyagira. Imvura nubona iguye witwikiye, niba nyinshi wugame. Rohe. Wige neza. Ngene nkwambutse umuhanda. Masomo meza mukobwa. Ya. Abitera mwahinguye gihe ki? Mu kanya kashize. Kare cyane. Eh, Mama mwamusize? Nagasize mu gishanga harimo aterwa. Tuba twigiye mu nzu, tuba twigiye. Yazanye umukozi. Utanabyara n'izamini zaba. Nagame. Se ko mbona aha hantu hadakingira? Kingura mama. Yampaye nkara karuijambi, uyu mwana ko yasinziriye hano, bamusanze batwike. Umwana yasinziriye. Kangu kangu, waje ryari? Se waje ryari banga? Mukanya genda umurebera akajumba, we murebera akajumba. Nguseze nyoko. Murebera akajumba nabwanyu yatuguriye. Nguseze nyoko bakuze. Bo ariko Mukamurenzi rero adufashe, yahita anyica. Turabizi. Yahita mvura umuheto neza neza. Sha uzareke nikorera amafaranga pe. Aya bitwara gutyo, tuzajya tuzamuniragiza gake gake. Tuzatugenda gake nta. Tuzamugira. Papa. Wi. Nanjye nari ngiye ku ishuri. Irukanka teruka. Reka ngende. Wige neza. Nta kibazo. Simba. Kandi ntuzatuvamo. Yatwumvise. Buriya tantine, uriya mukozi na papa bavuganira ikira kuva na kera, kandi mbabona hari ukuntu mbabona barimo baramufasha mama. Azatwica. Urabona bitazo. Akunze araye mbibabwira ko. Yampaye nkara karuijambi, uyu mwana ko yasinziriye hano, bamusanze batwike. Kangu kangu, waje ryari? Mukanya genda umurebera akajumba, murebera akajumba, murebera akajumba nabwanyu yatuguriye. Ukuntu uriya mumama amfata neza. Urabona ntazi ukuntu bizaza. Ariko ibyo ari byo byose ngomba Cyatuzanye. kubimubwira, ntabwo Bazabireka. nabigera aho ngaho. Ariko Nzabivuga, ariko ntabwo nabitegeka, ngomba kubivuga. Ni amazi njye kuzana ibijumba, uriya mwana atabura ibyo arya, dore saa sita ziregereje. Yewe ra, ntabwo si ubwo uri kunyumva, ariko si umukobwa. Yego bari. Ubwo urumva kuzinduka wicara aribyo biri kuguha agahenge rero. Wajya ukavoma. Wa mugabo. Ranteye mama se ko mama amaze guhaga, ubwo ngubwo ni imitsi yanjye. Ajya kuzana amazi, umwana w'abandi atazabura uko ajya kwirinda inzara n'utujumba. Nyaruka. Gukemanga n'ubundi byabirangije. Bana yanjye mbarebe neza, niho hahandi. Sawa. Ariko mana yanjye, mbaruru ni mwiza, niho hahandi. Sha ni uko yica umukino, ukuntu ari mwiza, ukuntu asa neza, ukuntu ari imboga. Nuko nyine kiriya kigore nikibimenya noneho kizansubiza icyangugu. Asura i Nyamasheke numva ntabona, ariko nanjye nzagerageza ku buryo atazambona. Reka mbe ngiye kugira ibyo nkora, nanjye nsigaye musuzugura ngakabye. Ntacyo, reka nyishyireho neza ifate amarezo. Nanjye njye ku ishuri. Nyitware. Uyu munsi mama agomba kumenya ukuri rwose, ndayishyira. Kiravuga vuba. Umwana ararya iki bahu? Yego, ntihakinze sunika. Barimora. Ese nawe mwana wa? Ni njyewe. Noneho ko utashye karera. Oya, ntabwo ari cyane. Komera. Bimeze bite ma? Meze neza mwana wawe. Wiriwe ute? Awi, ni amahoro. Noneho se kuri kwiyogereza isafuriya, umukozi yagiye. Wa muntu wese ko nsigaye mubwira ntanyumve. Ariko buriya wowe ubona we na papa nta Barwaye. kantu karimo. Nanjye ndamureba akabije. Noneho njye mperutse Agasuzugura asigara ansuzugura. We ntabwo ubizi. Umva, jya ujya ari ukunyifashiriza uturimo. Mu gitondo namwegeye telefone, urumva? Ndagira ngo nkwiye kuze kwirebera. Ugeze Ko nabonye yabaye ingona, ubwo ntari buguhitane mwana? Ntabwo ari bubimenye. Nayimwibye, nigeze kuyimutira nyine ngiye gutoranya imibare, nsangamo amafoto ye nyine ari kumwe na papa. Oya. Barifotozanyije. Wayabonye bose? Nyereka uze ndebe. kwirebera kandi. Harya babigenza bate? Do. Reba nk'iyi, ntabwo birora se ko ari papa n'uriya mukozi? Reba iyi se. Ayiwe. Reba iyi. None se ubu dukora Do. iki mwana wawe? Si ubireba Cyangwa ubu se? telefone turumene? Oya, ugomba kwereka, uyereke papa amwirukane. N'aha bigeze. Ubigenzure. Nagatangaye, ntituzane umukozi. Reba ibyawe, reka njye nigendere. Igendere mwana wawe. Ndamenya ari ibiki none namuhamagaye, harya bitaba bafite we mwana wanjye yayi. Allo, ndakumva neza, cyagiye ntagihari. Nagiye gukura ibijumba mpfira mu gishanga, n'umwana ntarava ku ishuri. Nta kibazo, waza kundeba. Erega iriya shyano ry'umukobwa kakamamiyo ndakamunjonja numbe yamugikiza ije gupagasa yihe kuntwarira umugabo we katwanjye ntambike kanyihisha nako nderekana ararigabo. Umva hasi hejuru, ntashaka mvire mu rugo nubwo ntacyo akimariye. Kirongeye kirahamagara se kandi. Navuganye narwo ko rugiye kuza. Umva turaserera hasi hejuru, raje abona aho mbera intare. Oh, reka nze nkurebe sha noneho. Funga. Atahutse rero umukobwa mwiza. Yisanzwe hasa ni iwawe ma. Nakugize nte se madamu? Ntukeka bakoze iki se? Nagize nte se? Maze nta kintu uzi nka kuminura urutwe nawe ukagira ngo ni kabanda cyangwa jagwari. Wagize ngo ndi nkawe ra? Wa mugani biraza gusobanuka. Ese wanyije telefone nkihamagarira umwana nkumva kata? Ese nta telefone wowe ufite? Kubera iki ngutiye nuko ngewe ko nyifite. Birakure nawe ngutije noneho. Sawa sawa. Hanyuma se mukobwa, waje hano gukora akazi cyangwa waje gushinga uje kwibamba? Ni igiki ku buryo njye naza kumushinga? Umva uri umbwire. mwiza, ngufite ngo amabuno n'uruganza n'urw'ababumanyi. Umva. Iyi ni ibiryo byanjye hasi wakayobiye harimo. Wese wakubiswe Ari nawe wowe. ugashengukira Ari ubusa. uriya mugabo mwese ni ukubahindura. Hano bimeze bite? Muri mu biki? Hano mwahasi iki? Amara. Kose ubundi. Wowe uri kuburana iki? Wowe uri kuburana iki? Ubundi hano reka mbabaze. Ariko ugomba mbaza amafaranga bikoreka vuba. Hano Ari wowe uriya mukozi ninde ukora? Hano mwahazi iki? Wazanye umukozi, wazanye umugore wa kabiri. Uretse mubwire. Oya.